You be mumu. You think say you dey wise? Special Force. Yes, sir. You are a mumu man. Murabona ko ikintu kijyanye n'ibiyobyabwenge biturembeje. Turabibona, afande. None rero nkaba ashaka ko uyu munsi mwanzanira umuntu ucuruza ibiyobyabwenge, birumvikana? Yes, afande. Murabikora mu buhe buryo rero? Duhe ingingo, sir. OK, ni ngombwa ko mbaho ingingo nk'umuntu ubakuriye. OK, icya mbere ni ukugenda mwiyoberanije bitagaragara ko muri abapolisi, birumvikana? Yes, afande. Rero mujye mu kazi. Jesus Christ of Nazareth. Salama, man. Salama, salama. Bimeze bite? Ni sawa, ni sawa. Eh, biracamo. Sha, biracamo cyane rwose. Yo wana, ndabona uri n'umujene. Sha, nta bugeni nkani, biba byaranze. None se uragura cyangwa se? Cyangwa cyo koza amasahani se? Oya, noneho ndagatora mama cyangwa se nicyoza amasahani. Cyangwa ni icyoza amasahani, hari ikindi gikora se? None se uri uwo mu kihe kinyejana kugira ngo mubwire ngo icyangwe ni icyoza amasahani? Ikinyejana cya gute? Ko icyangwe cyoza amasahani ko nta kindi gikora. Ni icyangwe cyo kwambara. Icyangwe cyo kwambara, uruzi nambaye ubusa se? Urabona imyenda yawe itamaze gusaza? Imyenda yanjye wowe urabona ishaje wowe, cyangwa ntunabone? Irashaje, ahubwo hano mba mfitemo utwenda dudupira twiza, utuntu tw'udukote. Utuntu n'udukote kandi sha, wasanga uri muri babandi banura imyenda. Oya, ntabwo nanura imyenda, njye ndi umuzunguzayi. Uri umuzunguzayi? Ubuzunguzayi ntuzi ko babuciye? Oya se, umuntu areba ukuntu yakwihishahisha, ariko mana agacuruza agashaka umugati. Sha, ikigaragara cyo wasanga imyenda ari naho yanuye, byanga bikunda iranatose. Kiriya gikaritasi umwaka ukinteye ubaho umuseso wa kare, umuntu wa mbere umukiriya muhe nawe ntanaguze, wasanga ari aho nyanuye. Run. Se imyenda itose he? Witose he? Ubu nteye yose sinzi aho ndi buvurirwe kabisa. Aye mama we, cyangwa ndasaze yewe. Umva ba bro banjye. Wibwanuka se? Aye mi tèmi bá mi. Ni ukubwanuka se? Cyane kuduhagarika se, urumva wazuzuye man? Inki se? Imbaraga. Run. Oya, nta by'imbaraga, njye ndimo nagira ngo mbavaze. Amavaze? Oya, ntabwo ari ariya mavaze bateramo indabo, uwo mutwe wikoreye nishe. She what? Njye ndimo nagira ngo mbavaze cyangwa Run. Ni icya bwoko ki se? Ntabwo kureba udutisheti mba mfite. T-shirt? Njye mba mfite ibintu byose, mfitemo amapantaro, mfitemo amabutura, mfitemo imipira, ewa ni ikintu buri kantu kose wakenera. Mfitemo utuntu tw'uturadiyo hafi aha ngaha, nubwo ari akawukaziyo wakagura. Funke. Akaradiyo saka uteruye sha. Wetin be this? Wetin be? Ewa, ama envelope mba nyafitemo. You be mumu. Ama envelope mba nyafitemo, wowe kereka icyo udashaka, kereka icyo udashaka. Dore ka envelope, uramutse ugeze hano hirya ugashaka guhaha utuntu uhita utugura. You think say you dey wise? Korogati irahari, nubwo nayo wayifashisha, nubwo nduzi isa n'iyashijemo. Turashize none. N'uburoso wagenda ukabwoza nariwe. Apostle, we hear of this. Jesu. Uyu muntu ashobora kuba ari igisambo. We, ntabwo ari igisambo, umuzunguzayi man, buriya akora byose. Ahubwo se we nkuvaza agashya man, ntabwo nguhenda we, ntabwo nguhenda, wigira ikibazo. Nta bindi bintu ufitemo se? You be mumu. You think say you dey wise? You are a mumu man. Yewe wana, mfitemo n'uturayibani man, utuntu tw'udusogisi natwo mba ndufitemo. Eh, turakubereye wa kintu. Kaba ari umuti wa kintu. Utuntu tw'udutapi natwo mba ndufite. Nta dukweto ufite? Nta dukweto? Dukweto. You can be prosecuted for that. You be mumu. Ziko ufitemo utuntu tw'ubwenge. Utuntu mba ndufitemo man, we ndabona muri n'abarasi mwe, turumvikana, nta ribi. Bwana mwe, nimugira ikibazo n'iri kote ushaka kurigura warigura. Ariko se sha, ibi uhananuye kwa murokoro narinde wabigura nkawe? None rirahenda. Rihenda igiki se? Rirahenda man, ariko niba utabishaka mwe nimunyishyura utwo ngutwo, nta ribi. Cyokoza cyo man, ndabona ufitemo utuntu twiza gusa pe. Ntabwo ari utwo gusa, hano mfitemo, njye mfitemo n'utundi dupira. Hano mfitemo n'udupira twiza, reba nk'aka gapira. Mbese man, mwe mugiye mute ko mugiye mutanyishyuye? Jesus is Lord. Mwebwe mwari muhise mugenda gutyo se? Dore n'aka gapira ni keza. Wagira ngo ako gapira nako tugatware se? Ii, mwakajyanana n'utu tuntu mugahita munyishyura hamwe, dore n'ubundi mwari mugiye mutanyishyuye. Fasha sha, ndebe kano gapira. Eh, gacekinge nako ukarebe man, ni mwe muri n'abakoboyi, ndabona icyashara muri gihe kukimpa. Aka nako turakajyana. Nako mu nako ni mukajyane, ni make cyane, muri ama 5 byose. Sawa mwana, aka ngaka nako umuntu arakajyana kabisa. Kajyane muhite munyishyura. Nimba ni munyishyura ibyo biceri byanjye. Ariko sha, urabizi neza yuko abazunguzayi babaciye. Ibyo ndabizi, urabona ko nanjye mba naciye ibyaro ndimo ncuruza. Naho rero utu tuntu duhaye no kugira ngo tutakuraburiza. Ndabiruza se, ngenda batereta mwana, mumpereze ibyanjye cyangwa Nimba urimo byimbye umutwe, reka umuntu ahita ahamagara byemve ntuhite ubibona. Apostle, we hear of this. Oya, we muhamagara. None ko nduzi uba ufite ibiburi mwana, uzi ko iyi karitsiye ari iyacu. Basi se mwamvaje 2 basi. Habe ni ikibugande. Jesu! Ahubwo mwana, umunsi mwiza. Reka mbwire ntuze we, reka mbwire, ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana ya Karitasi w'amenyo twahuye mu gitondo yaneye umwaku. Sibwo namburiwe imbarara. Oh my God, bro. Hell. Igishoro cyanjye barakimaze ndagatora mama. Jesus is Lord. You be mumu. You think say they wise. You are a mumu man. Ayo maguru yawe ndayagira y'igitambambuga. Ndagukina bujongire ijoro ndavumba. It's okay, ni lompe mico kimamiye we nanjye kwaje ndaguha umwuko wanjye. Kubutsindangayera ibi ni ibirara byujuje ibyangombwa. Bibinywa n'urumogi. Jesu! Umva bro, umva se bana. Jesus is Naje Lord. nkababazaho gatoya. Salama mama. Byifashe bite se? Fresh. Hewa namwe ndabona muri n'abarasi mumeze fresh. None se muragura ku cyangwa se hano ko mba mfite mu twenda twese? Ewe twari tunajya ku isoko zana twigurire. Mvara. Hano mba mfite mu dusengeri tw'ubwenge tumeze neza, hewa na mwari muncitse kabisa. Uzi ko aricyo nashakaga. Reba Akira uboroso ujye kuborosa. Amaki? Bami. Amenyo yawe nyine genda ugume uyagire mashyashya. Apostle, we hear of Icyo this. kubona ni mashyashya, genda uyagire mashyashya kurushaho. Jesus is Lord. Ba mu magambo ureke kuvuga ngo abantu bafite amenyo meza kandi atari meza, tujye mu biciro. Oya, niyo mpamvu nanjye muhaye uburoso nagenda bukoreshe fresh. Yego, nabwo ngiye ikabutura mu 10,000 byonyine man. 10? 10 Ni byonyine. inote ya kibiri reka nyigukara. Kibiri ikabutura ngo 8,000 man. Ubwo naka gasengeri mpite ngo 5,000 byose. Urama 20,000 nimba bikunda bimwe cyangwa. Oya, 20 ni menshi cyane. Yemba mba narabubonyemo abantu b'abarasi nkahita mvuga ati mwe murazi se nawe iniga nyine reka nkwereke ko kuri iniga. Uyu mujama nagura aka gapantaro agenda yishe izo ntege ziwe. Niyo mpamvu nanjye nambara agakabutura. Amani mwe ndabona muri n'abarara byatari. Umva zabwo va mu makuru twigurira ibyangwe kuko twabyishimiye. Nimwishyure nyine. Hano mureta munyishyura 25,000. Reka tukwishyura 15,000 byose hamwe ubundi tuve mu makuru. Ntarebe ni mama amafaranga mani. Genda nawe wicirire. Ubona se ko muri abastari ubundi mwebwe ni mwe mukorera hehe se? Nawe uri umukoboyi. Mama muri kuri aka gasatire ka hirya se. Aho hirya kabisa niho tuba. Wana kabisa na genge yanyu nje nzayinjira. Ahubwo ejo nzagarukana izindi sitafu. Oya mwe nukundangira genge yanyu namwe nkahita nyinjira mu mana. Sana. Nta gasigara ufite se Jesu! Jesus is Ewana tukamare haruguru wangu. Nakabure. Wapi nako turakamaza ahubwo keka ivuga afite ukaduhaho. Nanjye ntako mfite tu, ahubwo ubwo turi kumwe mwe nimucomeko tuzasubira. Nababwiye ati genge yanyu ngiye ngomba kwinjiramo nanjye. Sawa sawa. Abajama n'abakoboyi none ndagatora mama. Bara nibo barara ahubwo bujuje ibyangombwa. She what? Ahubwo ndajijwe. You be mumu. Kirirwa njya guhiga barara bandi se kandi nababonye. Uva man. Uva, we none. Ese muzi impamvu mbahamagaye? Sanze namwe muri abarara b'abarasi ntasanze ntabahereza man. Ate mu muzigo n'ubundi gusa murabizi ko wahenze. Turashize none. 2,000 byonyine kamwe ubwo mureta mu mpa bingahera. Ubwo mureta mu mpa 600. Awa ni VIP nge mutaza kunzana ibintu. Oya nawe turakwizeye. Checking urebe ni VIP man. Nutu twonyine se. Ahubwo se nana kandi. Oy mvara hano mu gikapu nshobora kuba mfite makandi kantu kamwe. Ega fandi. Bonye umwe kandi tumubonye bitatugoye. Ibyo bikapu tugende se. Nibura se mumfungire kuzunguza ni mumfungire ubu bubure.